Izuba kayimanga karabaye n'ukuri kw'Imana. Yewe, ubwo bwa Segoto bwagize umutwe munini. Abe 100% wa. Aya yenda kweri turafunga turaja mu kagozi kubera ubwo bwa Sendoto. Ariko tuzoyora ku bukwe bwa Sendoto. Jewe utanze $100 nzojya inkoko zingana gutarika. Zoza nama nkomane munzanira inkoko kuyindi inkoko kuyindi kugeza za $100 nzihonongeje ngo kwe. Tuzomukonso ayo twatanze niyo tuzojya. Karibu cyane Happy, ni wowe twari turindiriye. Happy arasesekaye. Ukuraza uvuga wowe bya Happy niwe ugiye gukora ubukwe sha. Yemwe ndabashimiye abamaze kuvuga n'abataravuga mwese mugira ico muvuze. Muzi ukuri ndabingize mugira ico muvuze. Hanyuma uri ngabi sha Aristide wewe ico gihumbi wavuga nico uzaza kujya mu bukwe. Igihumbi kizamara iki mu bukwe? Kitazavamo na transport yo kuja kwifotoza basi no kukiyagasha. Igihumbi kirimo harubwo wari wigera ukijya ugahaha mwanya mukajya sha ngo gihumbi nimba arico gihumbi ufite wongeraho ibibasi 30,000 nimba utabyongeraho umbwire basi nje ngukure ku rubuga uveho abakora bakore. Mwiriwe mwese aho muherereye n'abandi mwaramutse abari hakurya y'inzuzi abari hakuno abari hakurya y'imisozi mwese mbahaye mwiriwe na mwaramutse. Muzukuri mbashe kubiyegereza mwese muri uru rubuga nagize igitekerezo cyo gufungura uru rubuga ndabatekereza cyane ndavuga tereka mbashiremwo kugira ngo dufatikanye nk'abavandimwe nk'abaturanyi nabo twiganye bose nk'inshuti magara n'inshuti zisanzwe. Muzukuri natekereje igitekerezo cyo kugira ubukwe niyo mpamvu mwisanze muri uru rubuga wenda abenshi mwotekereza mukavuga ati se uru rubuga ni urugenda gute nabenshi bagatangira kwidoga bakavuga ngo imbuga zabaye nyinshi mu matelefone. Yewe ugwanje sigo gokuzuza imbuga zanyu mureka ayo magambo kuko ahoraho ugwanje sigo gotuma telefone zanyu zuzura kandi mbashe kubegereza nyine kuko nyine nari mbabwiye none ga nari nshaka kugira ngo muterere dufatikanye twese dukora ubukwe umuntu umwe ntaza akora kuboko kumwe bazavuga ngo ntiko kubita ingoma ngukundi munsi kuza gufata none ga namwe mugerageze muze dufatikanye tuzakore ikintu kigaragara kisamera neza nyine ubukwe buzagende neza muri make kandi ntabwo nakora nje nyine. Rero cyo nari mbashakiraga muze munshigikire mumfate mu mugongo no mu ijosi yose muzafate kugira ngo ibintu nyine bizagende neza. Muzukuri nabiyambaje kugira ngo muze rero buri muntu wese agenda avuga ifaranga twumvikane. Shaka buri muntu wese avuge kugira ngo nze kubabwira igiciro dutanga mu ifaranga kugira ngo ikintu kizagende neza. Nari mvuzega n'ubundi abantu bose nukuri mugerageze munshigikire ndebe kuri mwana wa mabukwe no mukuri wabo nawe yarahagize imyaka itari mike muzukuri kandi ga mukore ndabizi ko muzamutanga ubusa busa mukende mutanga ifaranga zifatika kuko muhoze muhora mubikora ku yandi makwe ubwanje sibwo mwoza mureba igisure mugende mutanga ifaranga kuko izo muzatanga nizo muzarya erega sinje muzaba muzihaye gusa namwe muzaba mwihaye izo muzatanga nizo muzarya apana kuzana ngo 3000 ngo numara ngo uzoze kurya isahani 18,000 hariya izo zindi zaba zivuye hehe uko utekereza ari wewe mugende mutanga ifaranga zifatika kugira namwe muzabone imwe bifatika ntabwo muzaza kukomba amasahani hariya mutatanze ifaranga zifatika kandi buri muntu wese agenda agerageze kugira ngo nukwihahira muri make niko kwihahira kuko muzatanga nimara namwe mubone ico murya kandi pana ibintu zo gutanga udufaranga tudafatika niko mbisubiyemo pana udufaranga tudafatika twumvikane hakiri kare ubukwe butaraba ibintu ntibikaze kugira inzira zirezire tutazakorogana namwe. Mwiriwe mwese aho muherereye n'abandi mwaramutse abari hakurya y'inzuzi abari hakuno abari hakurya y'imisozi mwese mbahaye mwiriwe na mwaramutse. Muzukuri mbashe kubiyegereza mwese muri uru rubuga nagize igitekerezo cyo gufungura uru rubuga ndabatekereza cyane ndavuga tereka mbashiremwo kugira ngo dufatikanye nk'abavandimwe nk'abaturanyi nabo twiganye bose nk'inshuti magara n'inshuti zisanzwe. Muzukuri abenshi bagatangira kwidoga bakavuga ngo imbuga zabaye nyinshi mu matelefone. Yewe ugwanje siko gokuzuza imbuga zanyu mureka ayo magambo kuko ahoraho kisamira neza nyine ubukwe buzagende neza muri make. Sendoto sha none niwe kivuga ijambo ry'abagabo nyako ariko sha nukuri ndabonye urubuga rwawe rw'ubukwe utangiye kuba akagabo sha utangiye kuba akagabo kabisa ariko sha uravuga ngo tuzotanga amafaranga menshi singa ngo mudatanga uko afite njyewe muri resitora sinza ndenza 1000 iyo nagiye kujya ku 1000 ni ukuvuga ngo nzozi wawe n'icyo 1000 nicyo nzotwerera ninkirenza kabisa uzonsubiza inyuma ariko wagize neza kuba wiyumviriye gutwara uwo mwana sha kandi gutwaye umwana mwiza utwaye umwana mwiza kabisa turahari ku bwawe turagushigikiye umutama Sendoto uciye imigozi ya satani yari yaragushwetse nyaku sha turahari ku bwawe kabisa ego kabisa urakoze aho muherereye n'abandi mwaramutse abari hakurya y'inzuzi abari hakuno abari hakurya y'imisozi mwese mbaye mwiriwe na mwaramutse mu by'ukuri mbashe gukubita ingoma ukundi munsi kuza gufata none ga namwe mugerageze muze dufatikanye tuzakore ikintu kigaragara kizamera neza nyine ubukwe buzagende neza muri make kandi ntabwo nakora nje Sendoto sha none niwe kivuga ijambo ry'abagabo nyako ariko sha nukuri ndabonye urubuga rwawe rw'ubukwe utangiye kuba akagabo sha utangiye kuba akagabo kabisa ariko sha uravuga ngo tuzotanga amafaranga menshi singa ngo mudatanga uko afite njyewe muri resitora sinza ndenza 1000 iyo nagiye kujya ku 1000 ni ukuvuga ngo nzozi wawe n'icyo 1000 nicyo nzotwerera. Urakoze cyane wawe Sendoto kudushikiriza urubanza rwawe nabyishimiye usari ndabyishimiye cyane kandi n'uwo mukobwa gandamuzi ni umwana twabanye kuva mu Minembwe twaraje turabana kandi buvira mu Minembwe twarabanyega n'umwikorari yarazi kuririmba cyane yarazi kuririmba agakunda gusenga n'umwana vraiment ndamuzi cyane wagize amahitamo meza cyane hanyuma turabashigikiye kugeza ku munsi w'ubukwe kabisa turi kumwe namwe amafaranga ayo ngayo ni make ahubwo abantu bakomeze batanga ahubwo menshi nje nzatanga $100 kabisa nzatanga amafaranga menshi kandi urabizi kuko ubukwe bw'ubu nyine busigaye bukoreshwa n'amafaranga menshi cyane kuko dutanga amafaranga menshi kandi ubwo bukwe tukabushigikira nyine n'abana bacu turaziranye twabanye nawe ndakuzi wawe we turi inshuti umugore wawe ga niwe cyane nkunda cyane yewe noneho hari urubuga banshizeho ngo kwa Sendoto gubukwe ayi komana uko Sendoto agiye gushaka ayo koma satani nuko nawe barugushizemo nawe ururiho naje ndurimo ngizaho cyo nsanga barushizeho none ntawe basize ndango n'abana bato bari bashiramo nsanze barunshizeho kandi ndango naje ndi no k'umugore wiwe nduriho rwa Brad Shaw uko kera nako barikoze igo ntago ayaye none ntago nshamo habe n'urunguru nta mafaranga ntanga tuzobaha make gusa yo kubikuraho nyine ndatanga nadaciye na ji turatanga nzogende nkosome gusinge ink'ibihumbi mwese aho muherereye n'abandi mwaramutse abari hakurya y'inzuzi abari hakuno abari hakurya y'imisozi ninde wavuga mwese Uwo ni Sendoto mu by'ukuri mbashe kubiyegereza mwese muri uru rubuga nagize igitekerezo cyo gufungura uru rubuga ndabatekereza cyane ndavuga mbashiremo urashatse nta kazi iri hereza dufatikanye nk'abavandimwe nk'abaturanyi n'abo twiganye bose nk'inshuti magara n'inshuti zisanzwe dufatikanye reka dutegere n'iyi twumve nimba baba babishigikira bano bandi Sendoto sha none niwe kivuga ijambo ry'abagabo nyako ariko sha nukuri ndabonye urubuga rwawe rw'ubukwe utangiye kuba akagabo sha utangiye kuba akagabo kabisa ariko sha uravuga ngo tuzotanga amafaranga menshi singa ngo mudatanga uko afite njyewe muri resitora sinza ndenza 1000 iyo nagiye kujya ku 1000 ni ukuvuga ngo nzozi wawe n'icyo 1000 nicyo nzotwerera ninkirenza kabisa uzonsubiza inyuma ariko wagize neza kuba wiyumviriye gutwara uwo mwana sha kandi gutwaye umwana mwiza tanga igifaranga menshi apana gutanga ubu ko uravuga gute turagushigikiye umutama Sendoto uciye imigozi ya satani yari yaragushwetse nyako uko ayo magambo yose yavugiye ku 1000 gusa ego kabisa urakoze. Nje nzomutwerera idolari 100. Nintanga make ni idolari 100. Reka tumutwerere n'umurazo ubukwe bwiza. Sendoto ubwo agiye kuba. Kandi ndamukunda Sendoto n'ukuri uzi Sendoto abantu benshi. Ni umwana mwiza cyane. Ara tuzomutwerere kabisa. Tuzotanga amafaranga afatika. Cyane. Yemeye maboko urubuga. Ndabona ibintu byashushe, ubukwe buraje. Sendoto agize neza kuduheza igikwe kweri. Tuzoyora. Hanyuma nanje kubwo gushigikira nzotanga idolari 40. Mwaramutse mwabyutse gutabaha ku rubuga. Twe tubyutse neza ino ni amahoro. Hanyuma ko mpaye mbona liste itanzeho abantu nka batanu gusa. Ko mudatanga byagenze gute? Nimushigikire Sendoto, nimutanga amafaranga, nimumanure liste. Naje munshiraho ngaho nimero 6 munshiraho idolari 100 kubwo gushigikira Sendoto. N'abandi dukomeze. Hepi ayo mafaranga yose utanze uzoyakura he? Ukoragira nzoyabura nzoyashakisha hasi no hejuru. Sendoto sino muburira amafaranga kumutwerera. Nzoyabona. Apana nzoyabona iki ni igikorwa kiri mu mutima wanje sinyora. Usanga bamwe bavuga amafaranga ku rubuga marati bayatanga. Je sinokora iryo kosa. Sendoto nzomushakiriza amafaranga nzoyamuheza nanje nzoyamuha nzoyishura. Ariko tuzoyora ku bukwe bwa Sendoto. Je utanze idolari 100 nzojya inkoko zingana gutarika. Zoza nama nkomane munzanira inkoko kuyindi inkoko kuyindi kugeza za dolari 100 nzihonongeje ngo kwe tuzomukonso ariko yatanze niyo tuzojya. Sendoto sha nukivuga ijambo ry'abagabo nyako ariko sha nukuri ndabonye urubuga rwawe rw'ubukwe. Utangiye kuba akagabo sha, utangiye kuba akagabo kabisa ariko sha uravuga ngo tuzotanga amafaranga menshi sinanga umuntu atanga uko afite. Njyewe muri resitora sinza ndenza 1000 iyo nagiye kujya ku 1000 ni ukuvuga ngo nzozi wawe n'icyo 1000 nicyo nzotwerera ninkireza kabisa uzonsubiza inyuma ariko wagize neza kuba wiyumva. Urakoze cyane wawo Sendoto kudushikiriza urubanza rwawe. Ndabyishimiye usari, ndabyishimiye cyane kandi n'uwo mukobwa ndamuzi. Umwana twabanye kuva mu Minembwe twaje twabana kandi Uvira mu Minembwe twarabanyega no mwikorana. Yarazi kuririmba cyane. Yarazi kuririmba agakunda gusenga ari umwana vraiment ndamuzi cyane. Wagize amahitamo meza cyane. Hanyuma turabashyigikiye kugeza ku munsi w'ubukwe kabisa turi kumwe nawe. Urakoze cyane ndaza gushigikira nanje ubukwe bwanyu. Turi kumwe muri zose kabisa. Yemeye maboko urubuga. Ndabona ibintu byashushe, ubukwe buraje. Sendoto agize neza kuduheza igikwe kweri. Tuzoyora. Hanyuma nanje kubwo gushigikira nzotanga idolari 40. Mwaramutse. Mwabyutse gutabaha ku rubuga. Twe tubyutse neza ino ni amahoro. Hanyuma ko mpaye mbona liste itanzeho abantu nka batanu gusa. Ko mudatanga byagenze gute? Nimushigikire Sendoto, nimutanga amafaranga, nimumanure liste. Naje munshiraho ngaho nimero 6 munshiraho idolari 100 kubwo gushigikira Sendoto. N'abandi dukomeze. Ariko Happy karibu cyane Happy ni wowe twari turindiriye. Happy arasesekaye. Ukuraza uvuga wowe bya Happy. Niwe ugiye gukora ubukwe sha? Yemwe ndabashimiye abamaze kuvuga n'abataravuga mwese mugira ico muvuze. Mu byukuri ndabingize mugira ico muvuze. Hanyuma uri ngabi sha Aristide wewe ico 1000 wavuga nico uzaza kujya mu bukwe. 1000 kizamara iki mu bukwe? Kitazavamo na transport yo kuja kwifotoza basi no kukiyagasha. 1000 kirimo harubwo wari wigera ukijya ugahaha mwanya mukajya sha ngo 1000 nta nisoni nguzo ubwo n'ubukwe n'ubwawe cangwa bakubwiye ko ari ukubombora se wenda ngo izabe ngo inzoga ijya gutanga kuri basa nayo ntibzoshoboka. Uko wagiye uvuga ibintu by'abagabo shaho ugatekereza ubu kurumva 1000 cokora iki mu bukwe? Uzi ibintu baza bakoresha mu bukwe ariko nimba udakeneye kunshigikira uvuga ahubwo wowe ngukure mu rubuga. Nimba ari ico 1000 ufite wongeraho ibibasi 30,000 nimba utabyongeraho umbwire basi nje ngukure ku rubuga uveho abakora bakore. Apana nkawe ukugora tumaga n'abandi baguma gukora bagukurikira nabo bagatanga inkizo ngizo wawe uvuga sha. Uko warebeye ku bandi bizo baba bavuga idolari 100 izo, ariko se ubundi sha ico gihumbi cyawe wawe uvuga uguma ukivugiraho gutyo ayo magambo, ziramvange bazabasha kurya hariya ibishimbo birimwe amamesa birimwe n'utwumbati tugaze, nibyo wavuga kurabigereranya n'ubukwe bwanje sha, nibyo uzaje kurya hariya. Erega ntibihuye mana, ntimukaza muvanga ibintu nyabuna. Muzamuvuga ibintu mwabanje gutekereza kwanza, mushigikire nyabuna ubukwe buzagende neza. Erega Imana yabonye ko Adamu adakwiriye kubaho wenyine, imushiriraho Eva. Umutamba Sendoto, ariko sha wewe ushaka kugura iparaseri cyangwa ukeneye umugore, reka mva nkubwire igikenewe nuko uzobona umugore nayo ibintu bye paraseri. Uravuga ngo dutange amafaranga menshi uzomara ugure ni paraseri, icyo dushaka nuko uzokora ubukwe ukabona umugore, nayo twatanze nayo arakwiye, shima nayo kabisa, nta bintu by'amaparaseri ushaka no kuzogura mu iparaseri. Oya washima ibyo ngibyo nuko twagufashije. Sha kandi nunkuramwo njewe nzoza kuvumbura urabizi ko sinoroha mbihemukira icyo cyo sino, urabizi ko ngira ubufura, sinoroha mpemuka ngo ndeke kuza kuvumba. Rero nunkuramwo nzoza mvumbe icyo gihumbi nzokimwe ifanta nako na 800 nzogura ifanta aho ngaho ya 800 mvumbe ibyo kurya. Ariko wewe nta bintu by'amaparcelle kugira ngo tugushumbusha amafaranga menshi, tuzoguha make kabisa, tuzotwerera make, shima nayo ngayo. Mwiriwe naje meze neza shusho. Nari nkeneye uze ubunyine unsange kwa yaya navuye iwacu ntiwozaga kwa sobo ihute. Ariho unsanga niho nicaye ubunyine. Yego ihute. Meza nkabandi. Urakomeye? Ndakomeye nawe. Naje meze neza. Muzukuri nta kibazo turashima. Haruboneka se muri iki gihe? Nukuri nta kibazo. Kera bakuba stress yacyari karerega. Acari kare gutinyabo. Nta kintu gitoya gihaba. Siko ntari mu gusinzira. Aho. Uzwa niki? Zama ntekereza gusuka. Yes, biranza. Cyane ndacyasinzira neza cyane nta kibazo. Cyangwa hari ubwo wigeze gukora ubukwe? Nawe twarabukoranye na none ko utafite ubwoba nukuri? Nta bwoba mfite. None ga? Kitumye guhamagara. Ndabona basese cyane. Nari nshaka kumenya ndangwa afungura urubuga nawe. Shira mu nshuti zawe. Narufunguye. Wowe bimeze gute? Naje nabashizeho. Rero sinzi uko mubyita. Mugeze kuri list yatangaye k'100 na 100 na? Abo bose bari bafite muri groupe bararenza abantu naje barimo 340, ariko bamaze gutanga abantu batandatu. Nabo bataze igihumbi, hari umuntu umwe watanze igihumbi. Ahubwo ntabwo icyambu cyatumye nguhamagara ngira nawe urubuga rwawe abantu ko baratanga ifaranga cyangwa ko baratanga, ariko si cyane. Si cyane. Nawe ni nkaje? Njyewe ubwo nibageze ku 15. 10 na? Hari ari gutanga 5000 kuri kuvuga. 5? Mana. None uko buzata? Ariko njyewe mfite icyizere. Bazatanga. None amezi abiri ashize kurumva ibyo 5000 n'uw'igihumbi. Uracyafite andi amezi kangahe gutanga? Uko kwizera ko uragira ngo ni kwa Yesu se? Hariyo abantu bari guhaza. Ufite icyizere uhanze? None ko batarakora ico gihe barenze. Bazotanga. Changer. Sinzi. Sinzi ngo ibihumbi bingahe basanze gutanga? Ibihumbi bingahe? Kuko uravuga ibihumbi. Nuwo igihumbi kimwe n'undi niba yabonye yavuze ko nzizasha. None gaje chat nguhamagara faranga zawe nari nshaka wenda izo bamaze gutanga abo bose batanze uzizane tube dukemuraga ibibazo byo mu ayo ndumiwe byabaye he ega ayi wawe akora iwawe naje yaje akemura ibibazo by'iwanjye genda gura iby'iwanjye ntegereza kuzuzana nawe gura iby'iwawe ushaka kugira divorce condition nawe nzizo divorce yi uzobaze kuko niwo nzumvaye ndagendera ku bandi uzagendeye none ibyo bintu birahaba none sinzogura ibintu byanjye nzozana hano twabigurira hamwe nyine tukaza tuva ibyawe naje ngura ibyanjye ntabwo bibaho ibyo bintu byo mu nzu nibyo navuze nyine hari ibyo ntegereza kuzotahana kandi nzo kwishyura mu mafaranga y'iwacu uratangiye ntangiye gute je nimba ari ukugabasibishe muhamagara ni jewe nawe. Nakubwiye ati nje niba utazizana tuvange bishire basi. Nta faranga ziri. Nakubwiye kubera risk zike tuvange tugure ibintu. Twovanga nzogura ibyaje nawe ugura ibyawe nubizi se. Mbizi he? Harimo nigeze kubukora. Je ndabikubwiye gutyo tubikora uko nimba wanze abasubije bishire. Uzobaze. Tawe mbaze. Ibibaho. Ngiko muje. Ibibaho ndakubwiye ndazenye. Uzongura ibyo uzozana. Ugende gabishire je nimba rukubaza. Turakora uko. Tutavanze bishire.